Okay, ndabashimiye cyane mwarakoze. Wambwiraga ko ufite mu bintu uvuze nyine wagombaga umwaka turabutiri ku itariki y'umunsi zingahera 18. Yego. Turabura iminsi mike cyane ngo turangize umwaka. Wambwiraga yuko uzafite projet yo gukora studio. Narategereje nagiye mbona abandi bakobwa, abandi bagore, abandi bagabo bagakora iyo projet ndategereza ndavuga reka nze kumuhamagara. Reka muhamagare ntamubwiye impamvu. Mubaze abantu twabeshye kuko icyo gihe nitwebuza mu kiganiro ariko twakomeza tuvuga ati ese uzakora projet zawe ryari ndanibuka ikiganiro twigeze gukorana kera ucuruza muri Mic muri Chic narahakoreye wanagusanze muri Mic hejuru inyuma mu guriki niho nabanje uvuga ko uzakora projet zawe uko bizagenda kose. Yego bigeze abantu ratubeshye umwaka urarangiye turacyari kwirebera muri review y'umwaka ntago nabikora. Ndabanza gushimira nyine kuba wantumiye kugira ngo tuganire byensi nari ngukumbuye n'umuryango mugari wa Max TV. Yego no kuvuga ngo rero mbese wamvunnye amaguru n'ubundi wampamagaye ndi kuza nongera kugira ngo bya bindi nasezeranije wa muryango mugari wakurikiye kiriya kiganiro n'ubu ugikurikiye iki kiganiro n'abandi bazaza bakagisanga nyuma noneho nongere mbabwire ngo aho ngeze nahangaha. Rero nagira ngo nkubwire mu izina ry'aba bose bari kudukurikira bya bindi nabasezeranije cya gitekerezo mwari mwangejejeho nk'abantu banjye rwose ubu noneho kigeze ku musozo. Mbese ikintu nari maze iminsi nokeje hari ukuntu ujya kotsa inkwi zikabura hakazamo izindi mpamvu nyinshi ariko ubu noneho rwose kigeze ku plateau. Umushinga rero ndawufite no kuvuga ngo nagize ntya ku gitekerezo ku cyifuzo cy'abantu nashyize hamwe nise abanjye. Hari abantu nahaye izina ry'ubutorege ubwanjye nabihereye ryitwa abanjye. Muri abo banjye rero barimo amasibo nagira nk'atatu. Isibo ya mbere irimo abafana banjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo mvuze mu buryo bumwe cyangwa ubundi buriya hari ukuntu abantu benshi ugiye nko gukora sondage usanga bamfana muri rwa ruganda rwa filime nka Margarita umugore wa Ndimbati ariko ntabwo ari wonyine buriya ntabwo ariho nabaye tugiye nko mu mafilime usibye ko yenda ari yabashije kumenyekana ariko hari abamfana no mu zindi buriya nakinnye muri Stimedi ndi mukase wa Beni abayikurikiye barabizi. Hari abamfana kuri ubwo buryo nakinnye muri Seburikoko aho nari Randi Road ncumbikira witwa Serge na Mutoni. Abo nabo hari abamfana bambonye aho ngaho icyo gihe. Ubwo niyo mpamvu ndi kuvuga nyine iryo sibo ry'abafana bamwe cyangwa abandi. Hari n'abamfana mu ruganda rw'ikinamico nubwo ntakunda kuza ngo mbivuge nkavuga rya zina babona ndi umukinnyi w'amakinamico ngira ngo nabivuze kenshi kuva 2012 buriya naho nahagurukiye. Buriya cyane abantu bari hirya mu byaro abenshi ntago baba bafite amateleviziyo ntago wenda bafite ubwo buryo bwo kubona ukwajya kuri YouTube ariko akaradiyo ke gahora ku musego akurikirana rero ya kinamico. Hari abantu bamfana nka Dansira mu Murage. Umurage nawe ugiyemo 2012 kugeza n'ubu nkiri mu Murage tugeze kuri sezo ya 6. Hari abantu rero bamfana ubwo abo nabo ni babandi bari muri babafana yasibo n'ubundi gikomeza. Hari n'abantu bamfana nk'umukinnyi w'ikinamico yo mu ruhame. Hari amakinamico yo mu ruhame hari uburyo tujya dukoresha kenshi twita ngo ni road show tukajya mu byaro bitewe na teme runaka twasabwe n'abafatanyabikorwa nawe ugasanga aramfanye kubera ko aboneye aho ngaho. Iyo rero ni isibo ya mbere y'abafana banjye. Hari isibo ya kabiri y'inshuti zanjye. Inshuti ziba zaraturutse mu buryo bumwe abo twakoranye abo twakuranye abo twagendanye inshuti nyine twahuye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari n'isibo ya gatatu nakwita ngo ni abavandimwe. Umuvandimwe ashobora kuba ari uw'amaraso ariko hari n'abandi bantu bagenda akakubera abavandimwe pe bikarenga bwa bucuti umuntu akaba umuvandimwe rwose mu buryo bukomeye. Abo rero ayo masibo yanjye atatu nayahaye izina ry'ubutore ryitwa abanjye. Nzajya mvuga abanjye no muri urwo ruganda tugiye kujyanamo muri iyo projet tugiye kujyanamo nshobora kuzakoresha kenshi ijambo ryitwa abanjye kubera ko sinabona ukuntu ngenda mbavuga.
abo banjye rero bari mu Rwanda, bari mu bihugu duturanye, bari no hirya ku isi, ku migabane yose habayo abanjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu isibo rimwe cyangwa irindi. Nk'uko hari usanga ari mu masibo yose, urumva ntawe ushobora kuba uri mu masibo yose uri umuvandimwe, uri umufana, uri inshuti, barahari rero benshi. Abo rero abanjye aho bari hose, nagira ngo muri Max, muri umuryango mugari wa Max TV naho harimo abanjye kuko twatangiranye cyane. Abo banjye rero bangejejeho igitekerezo, baransengeye, bampaye ibyifuzo kugira ngo ngere kuri iyo projet. None icyo nari nokeje nkigezeho, nkizanye ngo tugisangire. Tuzajya duhurira aho twita mu ruganiriro. Abanjye tuzajya duhurira mu ruganiriro. Ayo masibo navuze afite izina ry'ubutore ryitwa abanjye, bazaba bafite umudugudu bahuriyemo witwa umurage w'icyizere. Umurage w'icyizere rero uje mu isura ya Cano, uje mu isura ya Cano. Ni ukuvuga rero nashyizeho Cano yitwa umurage w'icyizere. Ubwo bahere nonaha abanjye mwese mwiyumve, abari mu Rwanda mwihute nonaha. Umurage w'icyizere murasangayo logo y'igiti cy'inganzamarumbu, handitseho hepfo umurage w'icyizere, hakajya no mu Cyongereza Legacy of Hope, hepfo hakazaho utugambo duto hope, wisdom, guidance. Uwo nguwo aho ngaho ni muri wa mudugudu wacu abanjye bazahuriramo. Ubu ngubu mu by'ukuri ugiye kujya uganira nabo? Ngiye kujya nganira nabo, naciye mu bintu byinshi, urukundo banyeretse, ibitekerezo mwampaye, n'ukuri naje ngo tujye duhurira mu ruganiriro. Urwo ruganiriro rero ruzaba ari uruganiriro rwo kugira ngo tugarukanemo icyizere. Abanjye aho bari hose, nagira ngo muri Max, muri umuryango mugari wa Max TV naho harimo abanjye. Ku itariki 24 z'uku kwezi kwa 12 ni kuwa kabiri utaha, mu ruganiro rwacu ku murage w'icyizere hamwe n'abanjye tuzasangira ijoro rya Noheli. Dutegereze umubyeyi Bikira Mariya yibaruke, dutanga impundu, umwami wacu Yesu Kristo waje kuducungura, twongere tumwishimire. Ese wemera ko wacunguwe? Cyane bikomeye. Ntabwo ari ku bwanjye, naracunguwe cyane. Ubwo rero muri iryo joro ryo ku itariki 24 z'ukwa 12 guhera saa 4 z'ijoro tuzaba turi gusangira n'abanjye. Twateguye ikiganiro, nabateguriye ikiganiro gifite topic igira iti ese koko imyiteguro ya Noheli, y'iminsi mikuru ya Noheli, ntabwo nagize delimitasiyo. Iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani mu by'ukuri ntigihabwa agaciro, ntikitabwaho, wenda biturutse muri bya byo kwiburira icyizere. Noheli zari za kera, ubundi se ubukene, ubundi se ugasanga hari abantu bamwe na bamwe hazamo akantu kameze nko komparezo, ni nko gute mu Kinyarwanda kugereranya. Ubwo rero tuzaba dufite ikiganiro, kizaba kiri live kuri YouTube channel yacu umurage w'icyizere. Urumva kiri live, tuzaba dufitemo abatumirwa. Urumva muri abo batumirwa uwo bazimo harimo Papa Sava cyangwa se Seburikoko, abandi nibanga, ni surprise. Kandi ikindi, buri wese uzaba ukurikiye azaba afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cye. Nzashyiraho umurongo wa telefone ya WhatsApp, uzajya wandika igitekerezo cyawe, icyifuzo. Tuzinjoyinga ijoro rya Noheli twigiriye icyizere, duhana inama, dufata n'imigabo n'imigambi kugira ngo ibitaragenze neza kuri wowe nanjye nawe ntibizongere. Dukora iki? Duhana nyine ibitekerezo. Ubwo rero abanjye guhera saa 4 z'ijoro kuri 24 z'ukwa 12 muzabe muhabaye. Umurongo uzaba uriho, abatumirwa bazatuganira, topic ni yayindi nawe uzayivugaho. Hanyuma dutegereze umubyeyi Bikira Mariya aduha uruhinja. Ubwo rero ntimuzabure, munshyigikire, mwongere mwibuke mukore subscribe,
kandi noneho munasharinge igitego ikiri buze kujyaho mujye mwibuka gusharinga, comment zanyu zirakenewe, like zanyu zirakenewe, ubundi mungire mbagire mu nkunde ndushe. Murakoze. Reka tumushimire cyane uyu mubyeyi.